Reka nongere ngo ikaze ukoze subscribe kuri The Choice Line TV. Nizere yuko umeze neza cyane. Ngewe nitwa JC. Hari inkuru ziri kugenda zivugwa hirya no hino yuko kari agace ka Kigali kitwa Gisimeti gashobora kuba kagiye gusimbura korodoro. He, ndagira ngo mbabwize ukuri mwa bantu mwe yuko uko iminsi igenda izamuka cyangwa igenda ishira, ariko muri Kigali hari kugenda haza utuntu dushyashya dutunguranye. Wibuke mu myaka yashize, ubundi ahantu hari hamenyerewe yuko ushobora kujyayo ukaba wagura icyo bita indaya, cyangwa se wabona umugore, cyangwa se ibyaha byose ariho bikorerwa, hari muri korodoro. Hari nubatse izina rirenze ku buryo uyu munsi korodoro nyine hazwi nk'ahantu hakorerwa uburaya, ubusambanyi. Ubu ntabwo ariko bikimeze. Hey, ubu noneho hadutse akandi gace gashobora gusimbura korodoro, agace kitwa Gisimeti. Uyu munsi kari kubaka izina rinini cyane ku buryo ushaka gusinda, ushaka kunywa inzoga, ushaka indaya, niho wazisanga. Mwa bantu mwe, ndagira ngo mutekereze neza murebe uyu munsi ibiciro by'ibyo kunywa cyangwa byo kurya birimo biragenda bizamuka, ariko ho ntabwo ariko bimeze. Wibuke mu minsi yashize videwo yagiye ikwirakwira hirya no hino y'umukobwa wari wasinze warangiye burundu, hahandi atabasha no kugenda, ku buryo umukobwa bari bari kumwe cyangwa bari basangiye ari we wamufashaga umwuka wo guhumeka kugira ngo abashe kuba yakweguka, hahandi polisi yaje ndetse yo ikanamufatira n'ibihano, ndetse kugeza ubwo n'umukobwa ubwe atazi n'ukuntu yatashye. Ndagira ngo wumve neza, noneho uyu munsi siko bimeze. Uyu munsi agace bita Gisimeti niho hantu ngo hari gukorerwa ibyaha ndengakamere, hari kugenda mu izina rya Sodoma na Gomora. Niko nakomeje kubyumva. Abantu mwe, nagira ngo mubanze mubyumve neza. Uyu munsi kari agace karimo karubaka izina kabisa. Ushaka gusinda, ushaka gucyura indaya, cyangwa ushaka kugura indaya, yes, cyangwa se ushaka kwishima nyine birenze, hahandi utabasha no gutambuka, ujya kunywera Gisimeti. Gisimeti ni Gisimeti nyine, ni agace nyine k'ibyo kunywa no kurya ndetse na bya bindi byose. Yewe nitwa Jay-Z, iyi ni The Choice Line TV. Kora subscribe kuri The Choice Line TV, ndetse ukande like, ukore share, ndetse unaduhe comment y'ikintu ubona twavugaho cyangwa twavugurura kuri The Choice Line TV. Njyewe nitwa Jay-Z nk'ibisanzwe. Narindi kukubwira nyine yuko Gisimeti nabonye n'abahanzi batangiye kuyiririmbamo, ahantu ngo aheza nyaburanga ho kunywera ndetse no kurira. Hey, ni muri Gisimeti. Gisimeti rero irimo irasimbura korodoro ku buraya ndetse n'ubusambanyi, ku buryo uyu munsi abakobwa bari kunywerayo rwose barasinda hahandi batabasha no kugenda, hahandi batabasha no gutambuka. Umukobwa akaryama mu muhanda akarambarara, cyangwa se akaba yakuramo imyenda akaryama mu muhanda hasi. Ni ibintu bitunguranye, ni ibintu bitunguranye tutigeze tubona nk'uko video mwagiye muyibona. Njyewe nitwa JC rero, ibiganiro ni akagaruka. Nari kugenda mbaha update nyine z'utuntu dushyashya tuba twagiye dutweetinga cyangwa se twagiye tuvugwa. Nuko nyine nuko nzagenda nyuzaho nyine gake gake mbabwira uko bimeze, uko mbyumva cyangwa se uko nabyumvise. Yes, kora subscribe kuri The Choice Line TV. Ibiganiro ni akagaruka. Njyewe nitwa Jayce.